mani ira nizere kice cyane cyo mu gikoma cyavuga atari babandi baguri karasara ko babanje guca ku muhanda ndimo nakubwira urumva icyano ushobora no gutwikira iwabona bavuga ibintu ngo baza nango twaye tw'umwana agasabone ko kubimesa nyine umwana wo mu gikoma cyavuga garafa umva mubwira mani kiba wakintu reka mbanze ngo ukome CV y'uwo mwana ararenze kugira ngo umve urwego uwo mwana ahagaze umva yavukiye Nyanza ku Mugonzi amashuri abanza yayigiye abantu bita Ihuye ku Mukono no secondaire yayigiye hariya hose Sodoma Matimba mu Migina baramuzi no kaminuza ariko ikomeza Nyamirambo gusa nayo kaminuza yigisha kuva mu gitondo kugeza saa 4 za nimugoroba urumva ko uwo mwana ahagaze ararenze araza kungwa ahubwo mani kiba mbabaruzi yo kumfasha byo guprepare ngaramunze marayika ze kubona aho yicara marayika arangwa wowe marayika arangwa uyu munsi marayika arangwa haraza marayika ngo marayika no marayika turutse Sodoma Matimba mu Migina Nyamirambo umva reba marayika y'Nyamirambo kwera wambara hasi japa hasi akabunuza marayika wo mu Migina umva ibaze nawe ariko marayika wo mu Migina umwerirwa n'udushyundo ku mutwe cyo ari we n'inzuki kandi aba vide bire bagira gute bamuhondagurira mu kabari none ngo marayika Sodoma Matimba kwera umva cyakora mugira inama uzagenda unasome muri Bibiliya agace bita Sodoma umenye ku gace ujye musaba marayika reka niza daimoni kusa ko marayika cyakora ko tugere umva uze ko wakiriye daimoni yawe. Umunsi rero narapanze ko nzajya gusura shira wanjye ariko sinanone ni gute umukobwa w'Inyamirambo ajya gusura umutipe w'Inyakariro gusa nizere ko nsanga shira wanjye yanekeye neza ubwo ndavuga inyama umureti umuceri hafi aho n'akabusheti nikangwa nabi kandi hafi aho hari n'icyo kunywa ubwo ndavuga whisky na bazo. Ya bamwita Ira nige igiye gusurwa n'umubebe uturutse Nyamirambo sha gusa afite amatsiko ni gute nige ituruka Nyakariro igiye kwakira umubebe uturutse Nyamirambo cha asbadi ubusasirege z'ababebe braza kuzimenyara gusa ngugira inama nk'umuntu w'umugabo sibyo gihe umujyi nawo uvukiye murabizi iki gendo indure bibyinshi ega sitire sitire koko niyo umuntu uturuka mu mujyi kwesha n'uw'Inyamirambo koko basi gendo hindure urumva sha stable design se kaba yabambitse mani ndanakuvaza tu gendo hindure byibura naza kuza abone ko Abunyakariro butagaragara. Ngo uvuze ngo iki? Ko igitego shiri wagiye kuza kungwaho ngo guki shiri wanje agiye kungwaho gori igitego we shiri mwa umva mani kiba gabanya tugambo brother uruje kumfasha byo guprepare ngara mu nzu umwami kazabana aho yicara we umva mani kiba ndaza kwemereza umwana cha uraza kugira ngo hari ishuri nabyize umva ewa ahubwo mani kiba nizere ko
uza kuza kuduseriva y'amafunguro agezweho abatipe bakiriza ababebe babo iyo baje kubasura hehe muri ghetto. Bamuze ko ubu n'ubu wabo nubwo yarimo ko tubona n'abanyakari uzuko wagira ngo ahubwo iri muri umuntu Jackson kiboro umusitari ko reka niba ari ikiganje cy'uwaka ariko sheri uransuza gutyo nubwo nari nkumbuye koko mbabarira uzongera ako si sheri bagiye bakunda cyane nk'ubwoko mufata akanya mwicare tubere ahangaha nyine ese sheri wahetse ibintu mwicare bameze neza ese imvura ibaniraga ntabwo duhinga izuba ryaratwishe bari imvura iragara njya mbonyuka mwebwe ibitoki bireze gusa imvura ibaniraga iragwa cyane none se umeze ute ese urateganya kunyara sheri ayo ariko si ikigiye ikibazo imvura ibaniraga ibitoki bireze n'ibirayi ndabimeze neza nabonye kandi akazi gashya cyo gucukura gusa ejo bundi ndumva uri kujya gutera imbere bimeze neza ariko imvura ibaciraga nyine n'ibitoki shirika rero nyine twaganiriye nibagirwa ariko buriya ubundi wabagituruka mba nakubona dore kuba bamurikaga wari umeze nka telefone ya gatuje noneho kubera agasura kawe gahora uteka kameze nka telefone ya motoro nyine uzi ko nakorera nkagira ngo ni nyirabara azajya ukosa abantu nyine urabona nako sheri inyamirambo muraho se twaganiriye buriya rero ijambo ndaryiharira nibagirwa bw'uwo mwanya gusa umwanya n'uwawe rwose ase sheri wagira kuri ikiniga cy'igifumeri bebe nanjye barakatiyeho ubutumwa bwatereka nikarabe ku kiniga cyane none ushaka kuboneza nka bici imana dore nazi kujya mu kipapu kugira nazi iminwa mukanshishamo ijisho ariko ji nk'ubu nzi ko banazi nk'akarawundi nkaba nagiye ibicu none ndacyari wese umva se gusa nizere ko batiri bari cagenze iri furi kuko uyu munsi tokeni uraza kuyirobora yamaye inda zateranye abahigi babuze umuhigo uyu mukobwa ni bwoko kira iyi mvugo ye ni bwoko kinono ni agatangaza ngo tokeni ndayirobora ngo nizere ko batiri ayicaginze uyu mukobwa n'uwaheze imvugo ni bwoko kira ko nta batiri sinigeze mfitura ndamenya ari ibiki abakobwa b'inyamirambo we ntawamenya sheri ubundi nyine twaganire nibagiwe kukwakira gusa nyine ndabazi
abakobwa nyine murya uturyo utu duke cyane rwose ntabwo waturenza duke cyane gusa none mukungu nk'imodoka bishaje ahubwo reka mpamagara umuhungu wanjye aze akwakira kiba ngwino nakirire shere wanjye sha ngwino ya yove ngukize akusemana igihe mba naguhamagariye kuko shere wanjye igeze iki gihe atarafata icyo kunywa n'icyo kurya kubera agasuzuguro kawe umva genda umuzanira ifi n'inyama enda ko shere ubundi urafata iki so sheri yewe urebye tanzanira ifi y'umureti n'agafiriti ndumva katangwa nabi. Sheri, karibu ku meza. Apeti. Ubundi? Apeti kabisa. Wowe kabisa ubundi. Ewa. Urumuzi. Menya kuba wowe nani. None umusore w'inyakariro yakwakiriye. Ninjye musore wa mbere uzi gutegura mu Rwanda. Wowe fata ngo wanyakiriye. Sheri. Wowe noneho sasa akira iri mu turahuze ni umwumbati akira fata umwumbati fata ikijumba urumva noneho izi ndyo sinjya nzishobora kugira ngo imere neza urumva umusore w'inyakariro dore umuto Sheri fata ariko jumba barira fata voka Sheri nije musore wa mbere muri cyo yose kwakira abantu neza n'inyakariro hose kandi baranze nango wategurira umukuru nugire ikibazo cy'ifungo urumva ese bijabiguze cyangwa wabitekeye Sheri no ku kibyo byamenze ubwa mbere ndi ibiryo nk'ibi nuko naza kwabaza ko mukunda ariko ubundi tete mukunze nawe n'ikindi gihe ariko Sheri ibiryo no gusha byamenze amafaranga byo nyine nayaguna biguze byakubakisha umuhanda uvanye bukagera Kampala ndakurahiye ntaje ndi mvuga uzagusura ntuzayimwantegetse twabikunyira mu maso kuko ibisi ibiryo pe wowe fata ikijumba ubundi ibintu byiza njye nakwihangane ko ndi umukunzi wawe ariko nawe ndi umukobwa wawe atinyuka kurya ibiryo nk'ibi aya rwose bisi ni ibiryo ni ibiki gisa ndi ingurube cyangwa we yaba yaje abaye ingurube Nyakariro mubayeho nabi pe ntabwo ibi biryo mbimenyereye nyine Sheri reka bakuzanire n'icyo kunywa kiba nzanira bazuka aho ngaho nzanira na rikeri babangukanye kuko ibiryo byose Sheri akira bazuka nanywa inzoga z'amoko menshi izi zose kandi bazita gutya iyo ni bazuka y'inyakariro iri kumera iyo ni bazuka ibiri ivanzemo n'akarikeri gakeya y'inyakariro nyine bazuka y'inyamirambo ntabwo ari kumera ndayizi neza cyane kuko niyo intunze wowe nyinyiraho wumve mu buryo bw'ukuntu bimeze